Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira ya namakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda twabateguriye kuri aya manywa. Nk'uko mubizi rero, icyorezo cya COVID cyugarije isi na hano mu Rwanda, murabizi ko imibare igenda yiyongera umunsi ku munsi, ndetse n'inama y'abaminisitiri igihe cyose iteranye igaruka kubwirinzi kw'abanyarwanda bagomba gukomeza kwirinda ndetse cyane. Muri studio ya Televiziyo Rwanda ndi kumwe na Dr. Ngamije Daniel, akaba ari Minisitiri w'Ubuzima. Dr. Tubahaye Ikaze, inama ya Minisitiri igaruka kuri iki cyorezo cya COVID-19. Abanyarwanda bahora babibona, imibare murayisohora buri munsi, imibare iragenda yiyongera. Ndagira ngo umpe ishusho rusange uyu munsi iki cyorezo gihagaze gitano mu Rwanda. Murakoze. Uyu munsi icyorezo gihagaze ku bantu bangana n'163 bamaze kugaragaraho uburwayi kuva cyatangira tariki 14 z'ukwezi kwa gatatu. Tukaba dufite abarwayi basaga 922 bari aho tubavurira mu bigo bitandukanye no mu mavuriro mu gihugu hose. Yego, hari ahantu umuntu yavuga nk'ahatatu cyangwa se twavuga hane. Harimo abantu benshi, umuntu yavuga muri Rusizi nubwo imibare iri kugenda igabanuka ugereranyije n'uko yari imeze mu minsi ishize, twavuga muri Rubavu, ariko noneho bari kwisonga cyane cyane hari muri Kigali, umujyi wa Kigali. Mwagiye mubona ko hari imidugudu mirenge imwe ndetse imwe yashyizwe mu kato, aho twagiye tugira abantu benshi hariya ku Muhima, munsi y'icyari gereza ya 1930 twese tuzi. Noneho hari no mu ntara y'Iburasirazuba muri Kirehe hari abagaragayeho uburwayi cyane cyane mu bantu bari mu bari bafunzwe muri za kasho. Ikigaragara ni uko hari ukwiyongera kugaragara muri iyi minsi, muri ibyumweru bibiri bishize, umuntu akaba yakwibaza ikiri kubitera. Iyo dusesenguye ukanareba abakunze kurwara bari mu cyiciro cy'imyaka, urasanga bari hagati y'imyaka 20 na 49 abenshi muri bo. Bigaragara yuko icyo cyiciro cy'imyaka cyangwa cy'abagize cyabafite iyo myaka ntabwo bari kubahiriza amabwiriza nk'uko twagiye tuyabagezaho. Urasanga benshi batambara udupfukamunwa kandi bari mu ruterane, bari mu biterane by'abantu benshi. Urasanga bajya mu mahuriro amwe n'amwe atemewe nko kujya mu minsi mikuru mu ngo mu buryo bihishe. Urabasanga bamwe bagiye mu mihango twese tuzi ya Kinyarwanda yo gusezera ku bantu bapfuye cyangwa se n'igihe bataranasezerwa bari mu byo bitikiriyo. Ukahasanga abantu benshi cyane, bamwe batambaye udupfukamunwa bacucitse nta ntera bahanye. Urasanga nanone mu mirimo itandukanye cyane cyane nko mu masoko, aho usanga abakoresha baradohoye mu gukurikirana uko abakozi babo birinda kiriya cyorezo. Turi kubona mu bantu abo dukunze kwita abakarani muri no minsi muri Mateus hariya ku isoko mu mujyi hariya, harimo abagaragaraho uburwayi wasesengura ugasanga umukarani araza avuye gukora imirimo itandukanye, aje mu mangazini aje gutwara imizigo agapfukamunwa yambaye, arinjiye nta mazi bamuhaye yo gukaraba, nta wa muti baha umuntu ngo akarabe. Icyakora nuko arahasiga uburwayi nyiramangazini yandure, atahe yanduza abo mu rugo, umwana ajye ku kazi agende yanduza abakozi bose bo ku kazi cyangwa se abenshi bo ku kazi akoramo, haba muri bank, haba mu ruganda. Noneho usange indwara yabaye guhererekanya kwayo hagati y'abantu batandukanye, kubera ko hari uwagize intege nke mu ipfundo ryo kwihagarika. Urwo rugero nari nguhaye uko rukurikiranye ukarwumva, yavuye ku mukarani irangiriye muri banki, kubera ko hari abantu batandukanye batagize batubahirije inshingano zabo mu kwirinda kiriya cyorezo. Nuko icyorezo umuntu yavuga gihagaze mu bantu batandukanye mu byiciro bitandukanye, ariko ikibaranga bose ni intege nke mu kubahiriza amabwiriza yatanzwe. Minisita, mu byo mutubwiye biragaragaza kudohoka ndetse gukabije, aho ntitwaba tugiye gusubira muri ya gahunda ya guma mu rugo bikomeje bitya?
imibare ukuntu imeze n'ukuntu abantu bari kwitwara sinzi niba bari kuducira amarenga ngo tubasubize muri guma mu rugo ariko wagira ngo nibwo ubutumwa bashaka kuduha ko batitaye ku mabwiriza ntibari kuyubahiriza ari abakoresha ari abakozi ari abakuru b'imiryango mu ngo none se niba umubyeyi yemera ko haba ibirori mu rugo rwe rugahuza abana be n'abashyitsi n'inshuti zabo 50% nta n'umwe wambaye agapfukamunwa bakarya bakanywa ubwo koko ikindi kiretse kutubwira ngo abantu ntabwo iki cyorezo bakigiha agaciro n'iki nibwo butumwa bashaka kuduha kandi ntabwo ari ibyo nta n'ubwo tuzabyemera kuko iyi ndwara kuyirinda birashoboka ni ibyo twavuze haruguru ni ukumenya ko iyo wambaye agapfukamunwa iyo ukarabye amazi n'isabune cyangwa se ugakoresha umuti iyo uhanye intera n'undi muntu nk'uko tuyihanye nawe nubwo tutakamba ariko ntago twegeranye ubwo buryo iyo ushyize mu bikorwa rwose ntago ufite ibyago byo kwandura indwara nk'uko turi kubibona ibyo rero ni cya kibazo cyo kuvuga ngo uruhare rwanjye mu guhagarika indwara n'uruhe umuntu arashishoza turashishoza mu byo dukora buri munsi kugira ngo uvuge ngo ngiye guhaguruka mu rugo ngiye kujya hanaha ngiye kwahurira n'abantu niyemeje kugenda kugaruka nanduye covid nkaza kuyanduzaho mu rugo ukaba icyo cyemezo wagifashe uzi neza ko ariko biza kugenda cyangwa ntunabitekereza urahaguruka uvuga uti yewe iyi ndwara nta gaciro nyiha abantu baba bakwiye kumenya ko yego dufite kugeza abantu 5 bapfuye ariko iyi virus iyi virus ifite uko yihindagura ikora mutation ntawuzi icyo gihe nshobora kukwanduza niba ndwaye virus nakwanduza uko izabiteye hashobora kuza ifite ubukana akaba ariyo ufata ugukaburagiye ese nibwo umuntu azakanguka abonye ko hari abantu bapfuye niko bimeze ubushakashatsi burabyerekana iyi virus kugira ngo igumye kubaho igenda yihindura ishobora kwihindura yiyongerera ubukana abantu rero ntibategereze ko hagira abapfa benshi kugira ngo bamenye ko iki cyorezo kigihari kandi ko gishobora guteza ingaruka uretse ingaruka zo gupfa hari ingaruka zijyanye n'imibereho muri rusange n'ubukungu abantu bari muri guma mu rugo wambwira ko icyorezo kitabagezeho ingaruka zikomeye mu kazi bakoraga kubera ko batubahirije amabwiriza cyangwa bamwe muri bo batubahirije amabwiriza izo nazo ni ingaruka zikomeye nibikomeza gutya se uratekereza ko ninde wafungura amashuri tukibona abantu 40 buri munsi barwaye ntabwo bishoboka ni ukuvuga rero ngo ingaruka ziraza kutugeraho mu buryo butandukanye nitudashyira mu nidafata ingamba zikomeye zo kubahiriza amabwiriza mu byo inama ya minisitiri yagarutseho harimo ingendo zitari ngombwa kandi tuzi ko hari imirimo imwe n'imwe yagiye ikomorerwa izi ngendo zitari ngombwa nizeye kugira ngo abantu babisobanukirwe neza kuko usanga abantu bagifite imyumvire itandukanye kumva ko niba agiye gusura umubyeyi we urwo rugendo ari ngombwa iyo havuzwe ingendo zitari ngombwa bishatse kuvuga iki ingendo zitari ngombwa ni ingendo wakwirinda gukora kuko utazi icyo uza guhurira cyo nayo aho hantu urahajya ntuzi umubare w'abantu uza kuhahurira abantu urahajya ntuzi uko baza kuba bitwaye mu bijyanye no ku ingamba zo kwirinda indwara ntuzi aho baturutse urahagiye kuko wumva yuko ugomba kuhajya nkaho ari kamara ingendo ziri ngombwa ni ingendo zijyanye ugiye guhaha se ugiye kwa muganga se ugiye na urabyumva ni ingendo ziri ngombwa ugiye gusura umurwayi se uzi neza ko umubyeyi wenda ukuze urwaye ufite ikibazo kiniki ariko ntugiye mu birori kuko nari mbivuze ibirori birahari mu mujyi hano wa Kigali abantu barakora ibirori mu ngo bafunze begetseho barakora ibirori abantu barajya mu yindi mihango batazirikana na gato amabwiriza yatanzwe izo nizo ngendo zitari ngombwa abantu bagomba kwirinda noneho nari mbivuze mu kanya kandi birabera ahantu hari abantu bakuru hari ababyeyi hari abakoresha hari umuntu mukuru wakagiriye abandi inama ngo sigaho mureke gukwirakwiza iki cyorezo abo bantu bakuru nibasubire mu nshingano zabo kuko ingaruka z'iki cyorezo ziraza kutugeraho twese nari mbivuze mu kanya hari mu mibereho hari ubukungu icyo abantu bagiye mu kato hari izindi gahunda zitazapfa gufungurwa tugifitiye imibare izamuka gutya
sinzi niba hari umubyeyi wakwishima ko umwana aguma mu rugo kandi ari wakoresheje ibirori mu mugoro washize igitaramo cyabereye iwe ariko ubugacya avuga ngo umwana wanjye ndashaka gusubira ku ishuri asubire ku ishuri gute warayikoresheje ibirori abahavuye bose banduye icyo rero nicyo abantu barakwiye gushyira mu gaciro ibyo bakora ningamba zo kwirinda icyorezo cya covid. Minisita tugana ku musozo reka nkurize ku byo mu minsi yashize abadepute bibajije nange mbikubaze isaha ya saa tatu gutaha saa tatu z'umugoroba ese ni impamvu cy'isaha iriho muteganya se kuba amasaha yakwiyongera ryari ese ubundi iki cyorezo cyandura cyane nyuma y'aya masaha minisita cyorezo cyandura amasaha yose buriya ni imvugo wenda itarumvikanye neza ariko ikigaragara nuko gushyiraho ko abantu bagomba gutaha saa tatu ni ukugira ngo abantu bamenye ko niba barakomorewe gusubira mu kazi barakoze kuva mu gitondo kugeza saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri amasaha akurikiye nayo kwitegura gutaha iyo ugera mu rugo mbere ya saa tatu kuko kugumya gukurura amasaha abantu ubahaye urubuga cyane cyane ko bataratugaragariza ko biteguye gushyira mu bikorwa ingamba zose zo kwirinda indwara kuri uyu masaha ukageza saa yine saa tanu niko babandi banyuranya n'amabwiriza ubahaye urubuga runini rwo kugira ngo bagumye gukwirakwiza indwara bari mu mahuriro atemewe ari nako nyine bashobora kwanduzanya kubera yuko wafunguye rugari barahura barasabana saa tatu nagera saa kumi n'ebyiri atangire gutekereza mu rugo atangire kwitegura gutaha afata imodoka ya mbere imucyura ava mu bindi byose byatuma ajya mu busabane nyuma y'amasaha y'akazi bwamuganisha mu kwirinda mu kudohoka ku mabwiriza yose ajyanye no guhana intera narabivuze ubushize abantu ntibajya muri za hoteli cyangwa amaresitora yemewe gukora baba bagiye gusabana ni ukuvuga ngo barahajya bafite amafunguro bamwe ibinyobwa bamwe bamufata ibisindisha ubwo igikurikira ni ukwirengagiza amabwiriza yose ajyanye no kwambara udupfukamunwa no guhana intera ikivamo nuko baza kwanduzanya ni icyo ngicyo nibazaga abantu bashaka kuvuga naho ubundi indwara nta masaha yihariye yanduramo kurusha ayandi yandura buri gihe cyose uwanduye ahuye n'utanduye kandi batubahirije amabwiriza yo kwirinda ibyaba bimuvamo amacandwe cyangwa se andi matemba wuziye akagira aho ahurira n'umuntu utanduye uhavamo kwandura isaha yari yose minisita mu minsi yashize minisitiri w'intebe yabwiye abadepite ko iki cyorezo tugomba kwitegura kubana nacyo ese kubana nacyo birashoboka mu minsi iza ingendo z'indege ziratangira ese umuntu azabana nacyo ati kubana n'iki cyorezo nibyo umuntu ashobora kubana nacyo hari n'ibindi byorezo tubana nabyo imyaka ibaye myinshi ariko ni ukubana nacyo gifite kingana giteze gifite ubukana bungana gute icyo nicyo kibazo tugomba gusubiza turabana n'iki cyorezo twirinda ko kiturenga kiturenza ubushobozi bwo guhangana nacyo kiturenza ubushobozi bwo guhangana nacyo mu gihe tugize abarwayi barenze ubushobozi bwacu bwo kubakira kiturenza ingufu mu gihe tudafite abakozi bo kwa muganga bo kubitaho uko bikwiriye kubera ko abantu banduye ari benshi ariko dushobora kubana nacyo kiri mu mibare iri hasi umuntu ashobora gukurikiranira hafi akaba azi ngo indwara isigaye mu itsinda ry'aba n'aba abandi nta kibazo bafite ko twagiye dukora isesengura mu rubyiruko dusuzuma hano mu mujyi tugapima abantu duhuye nabo ku muhanda nta gahunda twari dufitanye tuza gusanga abo twasuzumye bose uretse umuntu umwe gusa wari urimo ubwandu ku bantu 500 twari twasuzumye byatugaragariza ko abantu muri rusange mu mujyi wa Kigali nta burwayi bafite nubwo bitatubuzaga kumva ngo hariya Kicukiro harimo abantu umudugudu umwe uri mu Guma mu rugo hariya naho za Muhima n'ahandi ubwo nibwo buryo dushobora kubana n'indwara ariko butabangamiye imibereho muri rusange n'imikorere y'akazi ubucuruzi n'ibindi kubera yuko icyorezo tugifite mu gipimo dushobora kuringaniza neza nta kwiyongera guhari ngo biturenge nk'uko nari maze kubivuga birenga inzego z'ubuzima ubushobozi zifite bwo kugikumira ubwo nibwo buryo tuvuga ngo hari igituya tuvuga ngo hari abantu babiri batatu batanu se babonetse ku munsi ni ibisanzwe mu ndwara z'ibyorezo nk'izi
kugeza igihe azabonekera urukingo indwara tukabona kwivamo amahoro. Ikangushimire cyane ministre ko witabiriye ubutumire bwacu hano kuri televiziyo Rwanda. Murakoze. Yari ministre w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel.